mutekereze kigiye abantu bashaka gushwanyuza ino nzu no kwica aba ingabo za RPA zari zirimo hano n'abanyapolitiki bacu mwese murabona hari hari convention center hirya yayo hari ka KGP abasikari bafite intwaro zikomeye cyane umutwe urindaga perezida Habyarimana icyo gihe bakiyemeza kuva hariya baza gutera abantu bari hamwe kugira ngo barangize bone kwica abatutsi bose biboroheye mutekereze ikigo cya Kanombe Kanombe n'uyu munsi irakomeye kandi hafi hariya murahabona hari ibintu byose biremereye ura ni ikigo cyangwa ibintu byinshi cyane bitandukanye n'imitwe myinshi bamwe kuva hariya baje ahangaha ndabo mu bitekerezo murebe ikigo cya Jandaro muri cya Kakiru hirya ahangaha murebe nyuma hano kami uciye kinyinya hariya abo bose biyemeje kuza ngo bahurire hano bashwanyuze abantu bari hano uretse nabo ngabo hari ka Kigali ya leta majoro ifite n'ingabo nyinshi nayo hariya mu mujyi hagati imburabuturo hari ingabo zikomeye imburabuturo harimo no kuri imburabuturo abareba ahangaha imbunda zarasaga hano ure musozi wa Jari uri hakurya hari uzamujya mu Gasara hari ikigo gikomeye cyane mutegeze mu Kigali uri mu Kigali imbunda nini bari bafite zirasa ahangaha zikahamye zaraharasaga murari mu Kigali ibombe bibona byapfumuye hano nzu byawe baza mu Kigali mureza rebero magiragire runda hakurya ya Nyabarongo hari hakuye kiraro hari ingabo hari imbura zikomeye cyane nazo zirasa zigeze ahangaha ndetse nega ko ntago hari kure kaga ko ni hafi nayo ni hafi hari ubu ntago uvuze ibya kure nyine bya bigo byari za byumba gabiro n'ahandi hose mu byukuri byashobaga ko bari kumara abantu bari bakabatsiba bikarangira bakabirira imbura barangiza bakica abatutsi bakabamaraho mu Rwanda bigashoboka yari gushoboka pe ku munsi gutyo tubyibuka kuko n'uyu munsi ntiba tugufiteho kugira ngo twibuke nibura bacu ko abantu bari kuzima bikarangira ingabo rero z'inkotanyi zimaze guhabwa ayo mabwiriza yo gutabara ibyari byoroshya ko zarabikoze aho hose zacaga hose hari hari abasirikare ba Habyarimana ibigo bikomeye cyane kuva amajyaruguru mwese murahabona umanuka ntabwo wava Butaro ngo ugere hano bishoboke cyangwa uve kivuye hari ikigo cya Byumba gikomeye hari aho sinari imisozi yose mubona yose iyo hagati yose yari izo ingabo za Habyarimana zikomeye cyane cyangwa se ngo uturuke igice cya za Nyagatare Nyagatare hari ingabo Gabiro hari ingabo Ngarama hari ikigo gikomeye cya Ngarama aho hose ntabwo byari byoroshye ariko tariki 10 mata 94 nibura ingabo za mbere zari zivuye kivuye zabashe kugera ahangaha hano kagugu hariya zirangije ijoro buri cyazinjira hano 11 hano muri sende zitajya gufatanya n'abo zahasanze bakiriho bagihanyanyaza bari barwanye neza umunsi ukurikiyeho haza abaturutse Butaro nabo barahageze abaturutse Mukarange barahagera umunsi ukurikiyeho nibura hano batajya gufatanya nibwo batangiye ibikorwa byo kugira ngo barekure barakora abatutsi hirya no hino nabo banirwanaho ntabwo byari byoroshye rero jenoside kuyivuga no kuyihagarika jenoside ku munsi nk'uyu nashimira abatutsi babashe kwihangana uburyo bakabasha kwisha ku buryo mutegeza abasanga bakiri bazima nabyo ni ubutwari buriya kuko akenshi munacika intege agapfa bataramugeraho bigatuma mubona bakamwica ariko abihanganye bakabasha kugerageza bakabasha kuba kibazima nabo tuba kubashimira ku munsi nk'uyu nguyu ibiro byose byabaye hari minwari hano yari hari bari bafite ingabo zingana nka brigade 2500 ntacyo babashe gukora keretse wenda umwe n'umwe ku giti cye ariko nanone ku munsi nk'uyu
nuko twibuka nyine ko twatereranwe ntaga ari umunsi kugira ngo tubashyireho nuza ari bo amakosa dushyiraho bonyine ko dushobora kwibeshya tukabariho dushyiraho amakosa twe twiyibagirwa nk'abanyarwanda none ko twari abanyarwanda twica abavandimwe bacu umunyamahanga niwe wazi kudutabara twamaranye umunsi ngo tujye twibuka rero yuko umunyarwanda niwe ugomba gukiza igihugu cye ntabwo tugomba kubita ku banyamahanga wenda twe dukwepe dushaka kugira ngo byose tubibashyireho ibyabo birahara ko nibitoye igikomeye nitwe ubwacu ko twicanaga rero niba urengabo za mbere zigeze hano muri Kigali izindi zigaca mu burasirazuba zikabasha kuvanamo ibigo bya za Ngarama za Gabiro bafata za Kayonza na Rwamagana komeza bijya Kabarondo kibungo na rusumo ku mpaka ntabwo byari byo cyo bajyaga bose basanga abatutsi bamaze kwicwa hasigaye imbarwa mwese ngira ngo muzi buri yibuka ihora bitwibutse iyo duhuye mwese muzi abantu bicuye Kiziguro abatutsi bicuye za Karubamba Rukara bicuye za Mukarange Kayonza Kabarondo Nyarubuye Rukumberi Zaza n'ahandi uwo murongo wose ingabo zahagiraga zisanga abishobora bamaze hasigaye imbarwa ibi byarabaye ariko nibura abo ngabo bakabasha kurokora mwese muri bwa yuko leta y'abatabazi ikuriwe na Sindi Kubwabo imaze gusubizwa no muri Kigali bagiye igitarama hariya mu majyepfo bashyira guverinoma yabo y'abatabazi batangira gutanga amabwiriza ariko naho inkotanyi ntabwo zabemereye kuko tariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu zarabateye zifata umujyi wa Gitarama leta y'abatabazi barahunga baramenengana baca mu kibuga cya Nyabarongo bagana mu majyaruguru kandi byanatinze na n'ingabo za Habyarimana zarimo hano nazo zirasirwa zisima Kanombe n'ahandi hose ku buryo nazo zafashe itariki ya kane Ukwakira itariki ya kane Nyakanga 1994 nabo bafata umurongo bahunga baca kiba cya Nyabarongo hariya bagana ntuza Ruhengeri na Gisenyi bambuka bagera hakurya muri Zaire tugira Zaire muri Congo ibyo birabaye ariko ubwicanyi burakomeza nibuke ku cyo gihe hariha bashize igice bita zone turukwazi kirimo Gikongoro Kibuye na Cyangugu aho ingabo z'Abafaransa zari zashinze ibirindiro zahawe na Roni ububasha kugarura amahoro mu by'ukuri no gufasha abameze nabi ariko mu by'ukuri byaje guhinduka indiri y'abakozaga genocide bituma abatutsi baho bashira mwese murabizi ahantu henshi cyane mu bisese niho tuzi cyane ariko ni henshi cyane bamaze abatutsi kuko byatwegeye kirekire cyane nta muntu urabageraho ngo barakore ku buryo abantu bitaga abanyabwenge benshi bavuga bati dukora igihugu cy'abatutsi twe n'icy'abahutu ntabwo babana ariko nta cy'abatwa bashyizeho so kibaza ukuntu byagenda bikagushobera cyangwa se abahuje byombi mbese bafite bakomba ku babyeyi bombi bagize bavanga ariko tugira intwari ziremeza yuko u Rwanda rugomba kubakwa ubumwe bugagaruka bigashoboka ntabwo byoroshye kubitekereza uyu munsi nicyo gihe ku byari bimeze kuko abantu benshi iyo bavugisha ukuri usanga benshi bose baromaze kwihebaza bati u Rwanda ntabwo rujya kuba u Rwanda niyo tavuga ku mugaragaro ariko abantu benshi ni ko baromaze kumva bati ntibishoboka ariko tugira ubuyobozi bwiza bwa Gitwari bwiyemeza yuko u Rwanda rugomba kubakwa ubumwe bukagaruka nko mu ngabo z'igihugu ariho habereye nk'urugero muzi ko hahise haba kuvanga ingabo byatangiye 1994 ariko 1995 ingabo nyinshi zijya ku 2000 zose zaraje zarwanaga ku ruhande rwa Habyarimana ziyunga ku ngabo za FPR Inkotanyi babona b'Inkotanyi ba RPA byarakomeje 1995
ndetse na nyuma namba z'abacenge zitangiye byarakomeje uburyo abantu bose mbere barwanaga igitekerezo cya genocide n'igitekerezo cya genocide baje kugaruka ku Rwanda rw'inkotanyi n'abantu barenga 40,000 bose bagarutse Rwanda rw'inkotanyi ni ikintu gikomeye cyane twakwishimira rero guri ku rwego rwa ibindi rwego rwa politiki byo ntago nabitindaho hano kuko nziko burije murabiganira cyane cyane ko n'inteko ishinga amategeko bigize uruhare rukomeye cyane kugira ngo bigire umuntu cyo gushika ry'u Rwanda noneho ubumwe buhinduke ihame rikomeye ry'abanyarwanda no kuvuga ko genocide azongera ukundi mu murage w'igihugu cyacu ibyo ni bikomeye cyane byose byagiye biba nashimye honorable dusingize mungu abintu yavuze asoza ijambo rye umuntu yiva mu byukuri byakabaye bimaze kuba ibintu bisa ari ibintu bisanzwe umuntu atakabaye abisaba kunumvise avuga ibintu bijyanye n'inyigisho za silabisi kuva n'ibintu uyu munsi imyaka 33 twibuka genocide kuri abatutsi byakabaye bitakibutswa byaramenyere byarafashe akuba yabivuze buriya bivuze ko cyo cyafite umurimo ntabwo beshye byantunguye nayo nzi ko ngo bimaze kuba bimaze guhamo nta wabishidikanyaho ariko kumva ko n'ingi zitari zaboneka neza zidahabwa uko bikwiriye zitasakazwa muri 1994 nari mukuru nabaga numva nzi ko icyo gihe ariko abakurambere bacu bemeye akaza ababiligi bakabatandukanya bazana amacakubiri ku buryo byageze igihe 1959 biriko arabatutsi benshi mu gihugu barabirukana abandi barabica barongera 1963 kuko numva ntabwo numva byari byo ngo niyo batwebwe duhari ntabwo byari gushoboka ako 1994 bonye genocide itangiye kwibaza ubuse ko nundi ko ndiho ko ndi mukuru nize n'amashuri nari narangije kaminuza nagiye ku rugamba narangije kaminuza 1999 ubwo gihe nzavuga iki ngo ndavuga iki ko ndeba abanyarwanda bajye kwicana umuntu azavuga iki ngo none bituma nsubiza amaso ndabwo rero buriya aho kugira ngo ugire unenga abandi bantu aho ugira gute ubwawe jya wisuzuma uko ricyabahuba ni ibintu bigora kubikora kuvuga amateka biroroha watwazana tukavuga amateka mabi yaranze u Rwanda ya genocide yakorewe abatutsi ariko warangiza wowe ntugire ute wowe ntiwisuzume ngo ugende mu gukora iki giyewe ufite ubushobozi ufite ubwenge ufite imbaraga ufite umwanya muri sosiyete ahantu ufite ububasha ndamukukoresha iki uyu munsi iyo wisubiye neza usanga udakora ibikwiriye nyuma mushima ikigo cyo kwibuka buri gihe cyo kitubera imbarutso yo kwibuka inshingano zacu natwe inshingano ikintu gikomeye kuko ushobora kugaya abakera ibyo batakoze n'ibi bakoze ariko uyu munsi wowe urimo gukora iki gihe ndimo gukora iki dushubije amaso inyuma abantu benshi bigiye cyacu birabagora kumva yuko muri za 1934 mu Rwanda kino gihugu cyacu hari umunyamahanga ubwiye abanyarwanda ati ni mukuri indangamuntu muvangura mukuri mwandika abanyarwanda mushingiye ku bahutu batwa n'abatutsi kandi akabikora afashwe n'abanyarwanda ubwo ari bo basista bamufasha kubikora bakabyemera ako byarabaye mukono umuhanga mugome arabipanze birabaye kandi abantu nakoresha ni abahanga ni intiti z'icyo gihe n'abanyabwenge b'icyo gihe baramufasha barabikora iyo umuntu abisomye mu mateka ukabikurikirana wumva bibabaje cyane cyane iyo ureba
yavuga ko kuri ibintu biri scientifique icyo gihe ariko nubuswa bukomeye cyane bakoze abantu bikigibira tugora kwiyumvisha ukuntu muri za 59 nakona mbere aho gatoya abakore bari mu Rwanda igihugu cyacu mubona cyategekwaga gifite umu sikara w'umubiri igira ngo abatamuzi muzamurebe mugabo era umukoloneli Logiste Giome numva twiswe kumenya mu byukuri kuko yatoje benshi bakoze genocide nubwo siwe nashyiraho icyaha cyane abanyarwanda bagifite ariko ni byiza kumenya ko byatangiye ubundi yari afite icyiciro gikuru cy'Isangani ari brigade commander ayobora umutwe wa brigade cyangwa se groupement ya gatatu twaziye mu groupement ifite bataille eshatu imwe iri mu hano muri za Kivu indi za Kasai indi ishinzwe u Rwanda n'u Burundi birababaje biteye isoni n'ikimwaro kuva bataye imwe icunga u Rwanda n'u Burundi ifatanyije bataye imwe gusa ni ibintu umunyarwanda wese akwiye kwanga bikamutera isoni kandi duhanira kugira kwishyira no kwizana tukagira umutekano natwe wacu abanyarwanda koko kugira ngo bataye imwe izishinga u Rwanda n'u Burundi ari batayimwe gusa bikabaho 59 babonye ko umuryango w'ubuyobozi wategetse y'uko u Rwanda ruhabwa ubwigenge nk'abandi bose batanze ingenga bihe kubona ubwigenge uwo mugabo waramuhamagaye bamugira guverineri resida speciali hano kuko yari umusirikare bamuzi ko yari inkwakuzi yari yahosheje imyigaragambyo muri za Katanga hariya bamuzana hano aravuga ati iminsi mike se w'amacakubiri tumaze kugenda ababiryo bakoroni